Reka ngusuhuze kandi nguhe ikaze wagiye ukora subscribe kuri channel yacu ya Sky Entertainment Show. Rero inkuru iri kugenda ikoroza imihanda, iri kugenda ivugwa cyane, y'umukinnyi w'umupira w'amaguru Byiringiro Lague ukina mu ikipe ya Police Football Club, ndetse n'umu DJ kazi w'umunyarwanda ariwe bita Crash, wamenyekanye ku izina rya DJ Crash. Rero abangaba mu minsi iri ishize, hashize amezi make cyane, bari baherutsweho kuvugwa ko n'ubundi abangaba baba bakundana, uyu nguyu Byiringiro Lague ndetse na DJ Crash. Murabizi ko bigezwe kuvugwaho umubano udasanzwe, bo bari babiri. Rero bakaba bongeye kugaragara bari kumwe mu ruhame mu gitaramo cyiswe Let's Celebrate, cyabaye mu ijoro ryakeye, nk'uko muri kugenda mubibona ku mashusho, ariko biraterwa n'igihe wowe uboneye iyi nkuru. Mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka nibwo abakoresha imbuga nkoranyambaga bacitse ururondogoro bibaza niba inkuru zavugwaga kuri Byiringiro Lague zaba ari ukuri koko, dore ko zari izishyira mu zabaga nyine ari izimushyira nyine mu manga mu rugo rwe. Rero icyo gihe ku mbuga nkoranyambaga hazengurukaga inkuru y'ibihuha yavugaga yuko uyu mukinnyi w'umupira w'amaguru Byiringiro Lague agiye kubyarana na DJ Crash. Icyo gihe nubwo Byiringiro we nta kintu yigeze atangaza, ariko DJ Crash we yaratangaje abinyujije mu kiganiro yanyujije kuri YouTube channel yiwe, agenda agaruka kuntu nyine ibintu bari kuvuga atari byo. Muribuka ko yanavugaga ngo: "Ese ngo urebye inda wabona urimo irimo umwana?" Ibintu nk'ibyo ngibyo. Yahakanye yivuye inyuma ko nyine mu byo gutwitira Lague, avuga yuko nyine atari ibintu, atari byo. Icyo gihe DJ Crash yashimangiye icyo gihe DJ Crash yashimangiye ko Byiringiro Lague ari inshuti ye, arabyemera neza cyane, kandi ko adashobora kumwihakana, ariko abivuga byose ari ibivugwa byose ari ikinyoma cyambaye ubusa. Ati: "Sinamwihakana, Byiringiro Lague ni inshuti yanjye, ariko ibyo bavuga ntabwo ari byo, nta nda ye mfite. Ubwo rero ibyo bintu mu byihorere."